Haleluya, igitondo cyiza byuka ushima Imana. Haleluya. Amen, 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 amen. Haleluya. Jinira Yesu, jinira Yesu, tambira Yesu, himbaza Yesu, himbaza Yesu, himbaza umwami, himbaza Imana. Igitondo cyiza ahantu uri, Yesu arakomeye. Ushimira Imana ikubyukije, ushimira Imana iguhaye ubuzima, ushimira Imana yemeye ko wongera kubaho. Haleluya, haleluya. Umwami yubahwe, umwami ashyirwe hejuru, umwami ahimbazwe, umwami yamamare. Haleluya, haleluya. Nikora imirimo bikagaragara, si nk'ibigirwamana itavuga n'ibyumve. Imana yacu irakomeye, Imana yacu irakomeye, irakomeye we, ikora imirimo Imana we, si nk'ibigirwamana itavuga n'ibyumve. Imana yacu irakomeye. Iyo Imana yanjye, Imana urakomeye, urakomeye. Imirimo yawe Mana, yego papa, yego ushimwe, uhimbazwe, wubahwe. Imana yacu irakomeye. Haleluya, irakomeye cyane we, ikora imirimo bikagaragara we, si nk'ibigirwamana itavuga n'ibyumve. Imana yacu irakomeye, irakomeye cyane we. Haleluya, bikagaragara we, Mana we, bitavuga n'ibyumve. Imana yacu irakomeye, Imana yacu irakomeye, Imana yacu irashoboye, Imana yacu irakomeye. Amen. Mana turagushimiye, niwe ukomeye, nta yindi Mana iriho, nta yindi Mana izanabaho, ni wowe. Uri Imana irema, uri Elohim, uri Shaddai, Jehova Rafa, Jehova Shalom. Iyo tugiye kuvuga imirimo yawe n'imbaraga zawe, biraturenga kubera kuri Imana yihagije. Shimirwa uyu munsi, shimirwa ubuntu, shimwa kuri buri saha y'uyu munsi, shimirwa imbabazi zawe ugirira abakubaha, shimirwa imirimo yawe itangaje, shimirwa gukora kwawe, shimwa, shimwa. Himbazwa hafi na kure, himbazwa mubyeyi, himbazwa mukiza, himbazwa Mana nyamana, himbazwa Mana y'ubushobozi, Mana y'ubutware, Mana. Mbura uko nkuvuga, izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirimenyekane. Uri Yesu mukiza, uri Yesu ntama w'Imana nzima, uri Yesu mutabazi, uri Yesu mucunguzi, uri Yesu ubabarira ibyaha, uri Yesu mahoro yacu, uri Yesu dukingira ibyago n'amakuba, uri Yesu watwitangira, Yesu waduhaye ubuzima, waduhaye ubugingo. Uri Yesu mukiza, uri Yesu munyembaraga, uri Yesu intwari mu ntambara, uri Yesu. Turagushimiye Yesu, izina ryawe nirihimbazwe. Turagukunda Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, Mana y'ubuntu. Turagukunda Mana, urakoze Yesu. Ushimwe iki gitondo, ni wubahwe none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Yego, muri iki gitondo reka dusome Itangiriro 2 umurongo wa 18. Ahantu ndakunda cyane, ndakunda ko n'ubundi kera nigeze kubasengeramo. Rero ni iki gitondo reka twongere tubwire Imana, tugire ibyo dusengeye muri iki gitondo twifashishije iri jambo. Ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Umutwe w'amagambo hano muri gice cya 2 kuva ku murongo hejuru y'umurongo wa 18 haravuga ngo Imana irema Eva. Haleluya. Imana irema Eva.
ubwo abasiribateri mwigire hafi iri jambo rirabareba. Kandi n'undi muntu wese ukeneye ko Imana imuremera, ntabwo Imana irema aba Eva gusa, Imana irema ibintu byinshi mu buzima bwacu. Imana irema Elohimu, izina ry'Imana Elohimu, Imana irema. Amazina y'Imana Elohimu yipozisiyona kukurema ibitariho bikabaho. Ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti, kandi Elohimu aravuga ati, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Haleluya. Iki gitondo usengera abasiribateri. Hari abasiribateri uzi, hari abantu baheze mu busiribateri, basengere. Nawe kandi hari ibyo uhezemo ukeneye ko Uwiteka yakuremera, nawe wisengere. Ubwire Uwiteka ati, we Elohimu Imana irema, wowe Uwiteka wavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, si byiza ko ibi bintu nabaho ntabifite. Ibyo ngibyo uri gusengera, aho ngaho ukeneye ko Imana yakuremera. Si byiza Mana ahantu ko nahatura ntafite ibi bintu, si byiza Mana ko ahantu nahaguma ntafite ibi bintu. Tugira icyo ndemera inzira. Imana irema inzira, Imana irema abagore, Imana irema abagabo. Utumva Imana hano umutwe w'amagambo uvuga ngo Imana irema Eva, ugire ngo ni Eva wenyine uremeka. Erega nyine ni Imana irema abagabo ba Adamu, Imana irabarema ikabahuza na ba Eva. Ikindi kandi Imana irema inzira, Imana irema imbaraga, Imana irema amagara mazima, Imana irema amapiyesi agasubizwamo, Imana irema umunsi mwiza, Imana irema ibihe byiza, Imana irema abantu beza, Imana ishyiraho. Haleluya. Kandi ntabwo Imana yacu ibishyiraho gusa, ahubwo iranabihuza. Ibyo guhura ikabihuza. Kristo yubahwe, Kristo yamamare. Ngo Uwiteka Imana iravuga ati, si byiza. Hano yari imaze kurema Adamu. Si byiza ko Adamu aba wenyine, si byiza ko uyu Shantari n'andi mazina aba wenyine, si byiza ko uyu Adamu aba wenyine, si byiza ko Saveri aba wenyine, si byiza ko Saverina aba wenyine. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Turashimira Imana iki gitondo ihagurukiye kurema. Yaje kurema, haguruka. Imirindi yo kurema, imirindi yo kuremera abantu, kuremera mu nda, yo kuremera. Umva, bwira Uwiteka ngo ndemera. Ukaba ushaka ko Uwiteka kuremera n'abana mu nda, ararema. Bwira Imana ngo Mana ndemera mu nda. Uwiteka yaje kurema, yaje kurema. Amahoro akuremere mu isi bifatika, akuremere mu isi y'umwuka. Haleluya. Ndagushima Imana irema. Urarema. Bya bindi twe tuzi ngo byararangiye ukaza ukabirema, bya bindi twe tuzi ngo ntibyabaho ukaza ukabirema. Mana ndagushimiye. Wowe wicaye ugatekereza ukabona ko atari byiza ko umuntu aba wenyine, ukabona ko atari byiza ko umuntu yagenda wenyine. Urugendo rw'ubuzima, urugendo rwa Mwami, ko umuntu yabaho akagenda Mwami muri iyi si, muri bibiye akaba wenyine. Oya, ibyo warabyanze Mana. Niyo mpamvu nsengera abasiribateri. Igitondo nzamuye abasiribateri Imana. Igitondo abasiribateri bahabwa umugisha. Igitondo abantu bubake Mwami. Ubahuze n'umugisha wabo wabageneye, ubahuze n'abakunzi, ubahuze Mwami. Mu izina rya Yesu ugirikira abajene Mwami. Abari mu rukundo bashyireye Mwami Yesu, bashyiremo urumuri, bamenye amahitamo mazima, bamenye icyo gukora kizima. Mu izina rya Yesu, kandi ubahisha izina ryawe Mana, ubahisha izina ryawe Mwami. Kingura inzugi, hagurutse abasore bafite ibitekerezo, bafite gahunda, hagurutse Mwami abakobwa bafite ibitekerezo, bafite gahunda muri iki gihe Mwami. Haguruka Mwami, muri buri gihugu Mwami uhaguruke. Abasiribateri bubake, abasiribateri b'amahoro, abasiribateri bakumenye, abasiribateri bakwizera, abasiribateri bagutegereje Mwami. Reka ubahere abakwiringiye, abakwizeye Mwami. Kora imirimo yawe Mana. Uko wabonye ko atari byiza, si byiza Mwami. Ko abantu bagumya kubabonyere, ko abantu bagumya kumererwa gutyo Mwami. Ahubwo bakingurira inzugi, ibihindizo by'ibyuma bicemo kabiri. Abarozwe ubarogore, abababajwe Mwami ubasubize mu mutima.
w'ibyishimo mwami, wandi mahirwe mu izina rya Yesu. Abahemukiwe basubize nk'undi mutima mwami, kandi ubahe n'andi mahirwe, amahirwe atazongera kubacika, amahirwe azabaramba, bakakubaha, bakagusenga, bakagushima. Ndasenze mwami, bagirire neza. Oh haleluya, icyubahiro kibi cyawe. Asante papa, singizwa mukiza, singizwa mana, singizwa mukunzi mwiza, singizwa nyirimbabazi, singizwa nyiribihe, nyirububasha bwose, singizwa wowe ureba ukitegereza ukabona ko iki gihe abasiribateri bagirirwa neza, bagarukwaho nawe mwami. Turasenze mwami, abantu nabo bashaka kuremerwa, rema inzira mwami mu buzima bwacu iki gitondo, turemere inzira, turemere andi mahirwe, turemere Yesu, turemere Yesu, bitakundaga bikunde, turemere uburyo, remera ingumba mwami, mu nda z'abazingumba abana mwami, remero himu, ndaguhenda iki gitondo kuri buri saha y'uyu munsi, ugenda urema, ugenda turemera mu isi y'ibifatika, mu isi y'umwuka, turemere ibihe byiza, turemere muri bihugu burose n'igihugu aherereyemo, turemere mwami. Ongera ureme mwami, kuko atari byiza mwami kuguma aho twari turi, si byiza kuguma muri izo ntambara, si byiza, wabonye ko atari byiza mwami. Mu gihe cya Eva cyari ukuba wenyine, ariko mu gihe cyacu mwami, buri wese afite aho yifuza kumuremera. Uturemere mwami, kandi uhaze kwifuza kwacu, uhaze kwifuza kwacu mwami, wuzuze kwifuza kwacu mwami. Yesu, subiza kwifuza kwacu mwami. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Rema gitare cy'amahanga, rema. Urakoze Yesu, ndagushimiye, izina ryawe ryubahwe. Turagushimiye kuhagurukiye kuturemera uyu munsi, turagushimiye kuhagurukiye kukabona ko atari byiza. Si byiza aho dutinda igihe kirekire, si byiza aho dutegerereje igihe kirekire, si byiza ibyo wabibonye ubona ko atari byiza. Yesu, ni igihe uje kuturemera. Urakoze Mana, ndagushimiye. Habwa icyubahiro Yesu, singizwa mwami nyiringabo. Amen, amen. Umwami ahimbazwe, data wa twese ahabwa icyubahiro. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom. Ibuka ukore sabone kandi unakore partage, woherereza abandi. Ugira abo ubyukije basenge, ugira abo ubyukije Uwiteka abaremere iki gitondo. Shalom.